Hari inshuti yanjye y'umujura yajyaga imfasha kera mu bujura, yajyaga imbwira ngo kwiba ntago ari umupangu. Mwumvishije kano kantu, mukumve nako. Ati inshuti yanjye y'umujura yajyaga imfasha yarambwiye ngo kujya kwiba ntago ari umupangu, ngo uricara ngo upange ngo ugiye kwiba, oya. Un plan de estudio. Ahubwo kwiba ni isomo, nk'uko umuntu afata isomo ukabanza ukaryiga, ukavuga ati nize primaire, niga chemistry, ndiga ndayiminuza, menya uburyo ibintu bikorwa, umenya formula zose. Uyu nawe akavuga ati kwiba ntago ari plan ubyuka mu gitondo ngo ndagenda saa 5, nawe ngo saa 7 ngo ndamaze kwinjira no gusohokayo. Kwiga ni isomo rinini cyane, urabanza ukiga ibyo ugiye gukora. ¿Y por qué no está esa persona aquí robando con nosotros? Iyo nshuti yawe kuki itari hano ngo tube turi kumwe? Iyo nshuti ari kuvuga ni porofeseri, ni umuvandimwe, nubwo ari kubeshya ngo ni inshuti ye. Está diseñando su propio. Hari ubundi bujura ari gupanga. Una fantasía increíble. Ariko buzaba butangaje. Media vida preparada. Amaze kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwe ari gupanga, ategura ubwo bujura. Uwo mushuti wanjye wavuga ni porofeseri. Wibuke porofeseri gutegura bwa bujura bazakora bwo kujya kwiba.